Murakaza neza mu rubanza. Mbashimiye kuba murimo kumva Radiyo Rwanda. Tangira uvuga amazina yawe mbere yuko dukomeza urubanza. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Mwanafunzi, icyaha cya mbere ushinjwa ni ugucabiranya Abanyarwanda ntibumve ibyo uvuga. Kubyumva nta bundi buhanga burimo. Ngaho tubwire natwe twumve koko niba utaducabiranya natwe. Urumuri rugenda metero 299,792,458 ku isegonda rimwe. Albert yari ahagaze kuri metero 5000 uvuye ku isaha, bivuze ko urumuri rwagenze iby'ijana bya miliyoni 1667 by'isegonda rimwe, ariko we urumuri rwakoresheje iby'ijana bibiri bya miliyoni by'isegonda, bivuze ko umuntu uhagaze munsi y'isaha abona ku isaha ko ari saa 11 mbere ya Albert. Mwanafunzi, uretse kubeshya Abanyarwanda ukaba umwana mwiza, waba iki? Nukomeza gutyo mu buzima ntabwo uzashobora kubaho neza. Ubwo abatarashoboye kubeshya babaye iki? Abatarabishoboye icyo gihe barapfuye. Abarokotse bari bafite utunyangingo tw'umubiri twiza n'ubudahangarwa bukomeye, maze bashobora kubyara ababyaye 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 ba sekuruza b'abatubyaye. Mwanafunzi, tubwira ibiganiro byawe twumve niba urababarirwa cyangwa urajya mu muriro utazima. Wari uzi ko ingufu izuba ritanga mu isaha imwe yonyine rishobora kuduha amashanyarazi twese uko twakabaye kuri iyi si mu gihe cy'umwaka wose? Ubwo mu isegonda rimwe izuba ryohereza ingufu zingana zite mu isi? Buri segonda rimwe izuba ryohereza ku isi zetawati 400,000 z'ingufu. Tubwire, zetawati 400,000 ni wati zingahe? Zetawati 400,000 buri segonda ni wati sextiliyoni 145,600 buri mwaka. Ibyo bintu uvuze rwose nanjye ubwanjye simbashije kubisobanukirwa no kubyumva. Kugira ngo ubyumve neza, wandike 145,600, noneho inyuma ushyireho amazeru 21. Ubwo ibyo ni ibiki wari uri kutubwira? Ngizi ingufu izuba ryohereza ku isi buri mwaka, uzibaze muri wati. Mwanafunzi, jya ureka kubeshya Abanyarwanda. Nukomeza gutyo mu buzima ntabwo uzashobora kubaho neza. Ariko abantu bose ntabwo babeshyaga. Abatarabishoboye icyo gihe barapfuye. Mwanafunzi, buri aho ngaho uzaburana ubutaha.